ndagusuje rero ikaze ni cya kiganiro cyacu na mateka ya Kiliziya kimaze kuba ukombe ese wirute niruwe neza nta kibazo umunsi wa 16 turi mu kwezi kukwakira no kwakira imigisha kwakira ineza zose ndabona umunsi twawe ku bururu ese nawe ariko ndize rufana na Rayon Sport oya ndagari kibazo cya Rayon Sport ahubwo nuko bivuze abakristo badukurikiye turi Inyandungu mu kibaya cya Nyandungu muri Paroisse Regina Pacisi uyu munsi akaba ari twifurije gukorera ikiganiro abadukurikiye bari kubona ko turi iruhande y'ishusho ya mutagatifu Papa Yohani Paul wa kabiri yego akaba mu kiganiro tujye kujyana cy'amateka ya Kiliziya turasa kugaruka kuri Papa Yohani Paul wa kabiri twibutsa abakristo ko uyu munsi aribwo yatowe kugira ngo abe umupapa kune abe umusimbura Petero mutagatifu ku ntebe ya Kiliziya uyu munsi tariki ya 16 ukwakira 1978 urakoze cyane ahangaha rero tukaba aha turi akaba ari hamwe mu duce dukeya si twinshi yatureye igitambo cya misa hakaba ari ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'1990 aha duhagaze akaba ariho hubatswe igishusho ariko iruhande rwacu aho umukameramani wacu araza kwerekana akaba ariho koko hari altari yaturiyeho icyo gitambo cya misa akaba ari naho yasomeye Angelus indamukanyo ya marayika kuri uwo munsi w'itariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 1990 isasita z'amanywa ahangaha kandi akaba ari hamwe mu nanone ku itariki ya 20 igihe yashyirwaga mu rwego rw'abatagatifu akaba ari naho habaye misa abakristo bakurikirana uwo muhango igihe byaberaga ku rubuga rwitura mutagatifu Petero i Roma abakristo mu mujyi wa Kigali bakaba barateraniye hano bakurikira uwo muhango nuko rero mu kigano cyacu dusanzwe tukibategurira tukaba turi kumwe na Padiri Tarisise Gatare akaba ari padiri muri paruwasi ya Kicukiro muri arikidiyosezi ya Kigali ukunze kudufasha mu kigano cyacu cy'amateka nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Hirwa Felipe tukaba rero tugira ngo mbanze mpe umwanya mugenzi wanjye Felipe abasuhuze hanyuma duhe umwanya padiri adusobanurire ihuriro cyane riri hagati ya papa mutagatifu Papa Yohani Paul wa kabiri ndetse na rozari ndetse anabihuze n'urugendo rwe yakoreye hano mu Rwanda cyane cyane ko aho yasuye hamwe mu yasuye arahangaha duteraniye mu mwaka w'1990 Maurice urakoze cyane bakristo bavandimwe turabasuhuje mu mvugo ya gikristo Kristo yaza kuzwe nkuko tora tubabwira rero ikiganiro ni cyakindi na amateka ya Kiliziya kandi murabizi bimaze kuba nk'intero ibyifuzo byanyu nizo nshingano zacu ubwo rero uyu munsi nkuko mugenzi wanjye yabikomojeho turi aha ngaha mu karere ka Kicukiro aha ngaha hafite amateka manini cyane muri Kiliziya by'umwihariko ku mateka ya Kiliziya hano mu Rwanda nibyo rero byaduteranyirije aha ngaha kandi twaserukiye twazindukiye kugira ngo tubibavire muzi maze mushire amasiko ku mateka y'aha hantu Nabatinde rero reka duikaze Padiri Gatare ni umucukumbuzi akaba n'inararibonye mu mateka ya Kiliziya reka tumuhe umwanya hanyuma atwinjize mu kiganiro nyirizina ikaze Padiri murakoze cyane murakoze namwe shuti bakundwa Papachi TV kuba turahangaha rero bifitanye isano n'amateka ya mutagatifu Yohani Paul wa kabiri tuzi uko Kiliziya ihimbaza ku itariki ya 22 ukwakira ariko kandi tunazirikana imyaka 33 ishize amaze asuye u Rwanda tukaba tuzirikana ko ahangaha twicaye yaturi igitambo cy'Ukaristiya cyane cyane asabira imiryango asabira ingo kuko tuzi yuko urugo buri gihe ari ipfundo ry'ubuzima bw'abantu ariko kandi ikaba n'ipfundo ry'ubuzima bwa Kiliziya itariki ubwayo itwibutsa umunsi yatoweho yatuye ku itariki ya 16 ukwakira ariko akimikwa kugira ngo watangire gusohoza ubutumwa bwe nk'umusimbura wa Petero ku itariki ya 22 z'ukwa 10 niyo tariki yatoranyijwe kugira ngo abe ariyo tuzajya duhimbazaho umunsi mukuru we nk'umutagatifu birumvikana rero ko
kongera gusubira inyuma kugira ngo twongere tuzirikane cyane cyane isano iri hagati ya mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri no ku kwezi kwa Rozari tuzirikana kuko nk'uko byivugira na ubwe Rozari yafashije imbaga nyinshi y'abakristo irera abatagatifu ndetse inayobora abayobozi ba kiliziya ku buryo ari isengesho umukristo wese yakwiyambaza kandi yakwifashisha kugira ngo arusheho kunga umwe n'Imana. None pati ndagira ngo mu gutangira ibyo kwimika kwa mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri turaza kubigeraho ariko mubanze mutubwire isano mu gakeya mu ntangiriro abapapa bamubanjirije na Rozari kugira ngo nawe tuze kumugeraho tubanze duheraho ngaho. Tuzi inyandiko nyinshi zanditswe n'abapapa kuri Rozari by'umwihariko ko tuzirikana Papa Leo wa 13, Papa Pio wa 12, tukazirikana Papa wahere rimwe kwinjira mu rwego rw'abatagatifu Yohani wa 23, tukazirikana Papa Paulo wa 6, nawe tuzirikana inyandiko ye y'umwihariko ivuga ku mubyeyi Bikira Maria, tugakomeza kuko n'uruhererekane ukomeza. Ariko buri wese akagira uburyo umubano na Bikira Maria wagiye umufasha mu kugira ngo uko abashe kujya kuri Yesu, kugera kuri Yesu anyuze ku mubyeyi Bikira Maria. By'umwihariko mutagatifu Yohani Paulo wa kabiri, tuzi yuko agitangira ubutumwa bwe bwa gishumba nk'umwepiskopi yahisemo devise ishingiye ku mubyeyi Bikira Maria, totus tuus, byose bibi byawe kandi bituganishe kuri Yesu Kristo. Ni ikintu gikomeye cyane kumva yuko umubyeyi Bikira Maria adufasha kugera kuri Yesu Kristo, kuko tuzi ko umuhuza abantu n'Imana ari Yesu Kristo ubwe. Ariko kugira umubyeyi nk'uwo wamumenye kuva mu ntangiriro, wabanye nawe kandi wemeye kugira ngo ahinduke umwigishwa we by'umwihariko, biradufasha kugira ngo natwe tubashe gutozwa nawe gukurikira Yesu Kristo. None padi mbagaruye inyuma gatoya aho yafashe nk'intero ya y'ubutumwa bwe yaratangiye, uwo yabwiraga ninde? Byose bibi byawe uwo yabwiraga yari Bikira Maria. Yari Bikira Maria. Donc nikize mu biganza byawe kugira ngo unyobore kuri Yesu Kristo umwana wawe. None padi ubwo noneho tubonye abandi ba papa bamubanjirije buri mu papa wese mu rwego rwe akiyambaza Bikira Maria, akiyambaza Rozari, noneho turagira ngo tugere ku kigano cyacu bwite, tubwire mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri na Rozari, uretse iyo ntero y'ubutumwa bwiwe, iyo mbanzi, iyo nyikirizo cyangwa se iyo ntero yamuyoboye mu butumwa bwiwe, ubundi mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri na Rozari na Bikira Maria, urugendo rwabo urwe rumeze gute? Tuzi yuko mu buzima bwe yahuye n'ingorane nyinshi kuva akiri umwana, ariko ntibyamuciye intege, ahubwo yisungaga umubyeyi Bikira Maria. Muri rwa rwandiko rwa gitumwa yise Rosarium Virginis Mariae rwashyiragaho wa mwaka wa Rozari, hari habigarukaho by'umwihariko. Ati Rozari yaramperekeje mu bihe by'ibyishimo no mu bihe by'amagorwa. Namuhaye umubyeyi Bikira Maria ibimpangayikisha kandi sinigize mbura imbaraga muri we. Ati ni ryo sengesho ry'umwihariko mpitamo, kuko ari isengesho ritangaje mu buryo ryoroshye kuryiyambaza, ariko kandi no mu banga akubiyemo, kuko ari isengesho tubona yuko rishingiye mbere na mbere ku ivanjiri kandi rikatuyobora kuri Yesu Kristo. N'amagambo nk'ayo ngo yabakomeye, kuko no mu gihe yizizaga imyaka 25 ari umwepiskopi yabisubiyemo avuga ati nyuma y'imyaka 25 iyo nongeye gusubira inyuma nkatekereza uko ntigize ngira uburyo mfashwa mu butumwa bwanjye bwa gitumwa, bituma nongera kugira nti nyamuneka mwiyambaze Rozari, kandi uyambaje koko azi yuko Bikira Maria muba hafi kandi akamufasha. Ni intambwe rero tubona nk'intero, sinzovuga ngo ehonaga ishapure mu mufuka we hagira ikibazo akavuga ati wowe wiyambaza iki ko njyewe iyo bikomeye umubyeyi antabara.
kuvuga rero ngo ni isano ihera mu buto bwe mu burere bwe yahawe kumukristo ariko kandi yabonyemo nipfundo ry'ubuzima bwe kumwepiskopi kandi nk'umushumba wa kiliziya kwisi yose bavuga ko umwe mu bitangaza Bikira Mariya yamukoreye aruko yamukijije ikebe cyashatse kumurasa muri 81 se namwe niko mubyemera cyangwa se ni koko ni kimwe mu bitangaza mwahamya ko umubyeyi Bikira Mariya yamukoreye ariko yarabyivugiye ati gihe bandasa nkeka ko nta kundi nari gutoroka ruya rupfu umubyeyi Bikira Mariya atamba hafi ngo antabare kandi aranabimushimira ane mushimira mu ruzinduko yakoze Fatima azirikana ko umubyeyi Bikira Mariya ari umubyeyi utabara kandi bitwibutsa na rya sengesho rya mutagatifu Bernardo ritwibutsa ngo Bikira Mariya nyiri impuhwe wibukiye ko nawe ugeze kumva kwashubije inyuma aja guhungereho ngo utakambire nicyo gituma nkwizera ndaruganya nkuganyira ngo magara ko ndi umunyabyaha nuko uvuga ngo rero ntabwo ari byo yize mu nyigisho gusa nibyo yabonye no mu buzima bwe kandi hakaba ari ibimenyetso by'ubuzima bwe agerageza gusobanura hereye umubyeyi Bikira Mariya murakoze cyane reka tubwire abadukurikiye ko turi mu kiganiro cy'amateka ya kiliziya uyu munsi bitandukanye nuko twari dusanzwe turi muri studio za Patrice TV uyu munsi tukaba turi inyandungu muri paruwase ya Regina Patrice Iremera mu mujyi wa Kigali uyu munsi tukaba twahuje ingingo nyinshi uyu munsi nibwo mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri yatowe hari ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 1978 turi mu kwezi kwa Rosari numwe mu bapapa biyambaje cyane Rosari ntagatifu tukaba turi kumwe na Padiri Tarcisse Gatare dusanzwe tubana mu kiganiro cy'amateka ya Kiliziya akaba ari kudusobanurira ihuriro cyangwa se isano rihari na mutagatifu Papa Yohani Pawulo wa kabiri na Rosari ariko nanone turi aho yaturiye igitambo cy'Ukaristiya hamwe hano mu Rwanda noneho turagira ngo tugaruke mu mwaka wa 1990 ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 ari hano kuki mwebwe mubona ari iyi mpamvu yashatse kugaruka ku muryango ari kuri buno butaka kandi hari ibindi bibazo byinshi byari mu gihugu ibibazo by'ubukene hari inzara ibyorezo hari umwuka utari mwiza abantu batabona ibintu neza kimwe bose ariko agaruka ku muryango kubera iki mu by'ukuri mu ruzinduko ruwe ntabwo yibanze ku muryango gusa yahuye n'ingeri nyinshi zitandukanye yego yahuye n'urubyiruko yahuye n'abepiskopi n'abahaye imana yahuye n'abahagarariye andi madini yahuye n'abayobozi b'igihugu yanahuye n'abaturage b'abahinzi kugira ngo abibutse yuko nayo ari ingabire kandi ari ubutumwa bahabwa ariko hano by'umwihariko hari hahuriye imiryango imiryango y'abakristu imiryango ikeneye kugira ngo yumve ko nyir'ubutungane papa ayikomeza kuko nibyo Yesu yamubwiye ati ndagusabira ngo ukomere nawe uzagenda ukomeze abavandimwe banjye kandi tuzi ko umuryango nyine n'ipfundo rya byose n'urufunguzo rushobora gutuma n'ibyo bisubizo by'ibindi bibazo tubonaho turuvana kuko niho umuntu ahabwa uburere bw'ibanze niho atorezwa kuba umukristu no kuba umuntu niho kandi burya ni ibintu bikomeye umuntu yongera kugaruka kongera kuba ariho yisuganyiriza bityo kandi iyo umuryango ubaye muzima ukarera neza n'igihugu gishobora kubona abantu bazima kandi bazasubiza bya bibazo by'igihugu wari umunsi w'umwihariko yageneye kugira ngo afashe abanyarwanda kuzirikana kuri ubwo butumwa bw'umuryango muri kiliziya hari abaganira batekereza ko yaba mu biganiro yaba yaratanze yaba yarifuje ko rimwe mu Rwanda hazagira umutagatifu wandikwa mu gitabo cy'abatagatifu ariko ari umuntu ari umurayiki washatse ari umuryango se ibyo bintu nibyo koko erega ubundi ngo ari ubuhamya bukomeye kuko buri hari igihe abantu batekerezaga yuko ubutagatifu mbere na mbere bwari ubw'abahowe Imana hanyuma buza kuba abatanze ubusugi bwabo kubera Imana buza kuba wenda ubw'abihaye Imana mu nzego izi ngizi yego ariko tuzi ko mu gihe cye kandi tuzi ko ari mu bantu bashyize muri urwo rw'abatagatifu abantu benshi batandukanye yifuje yuko ubutagatifu budafungiranwa mu mipaka wenda yakuva cyangwa se yaho padiri waba cyangwa se yaho ku butagatifu bugenewe bose kandi nibyo Konsili ya Vatikani ya kabiri yatubwiye yuko buri mu Kristo uhamagariwe
kumutagatifu ubwo rero ni kuvuga ngo ubutagatifu bweze imbuto mu muryango w'abakristo cyabari cyakimenyetso nyine cyuko imana ifite umutima waguye kandi itagira uko ikunda bamwe ngo yibagirwe abandi nyirango icyo ni kintu kizanagarutse ubwo yari inyamirambo ku itariki ya 8 ari kumwe n'aba abo twakwita ko ari impuguke abaganiriza abashishikariza nk'abarayi kugira uruhare mu iterambere rya kiriziya no kogeza ivanjiri ahubwo bitumye nibaza ikibazo muri sabaje bitumye nibaza ese urugendo rwo kugenzura niba Cyprien Rugamba ashobora kuba yavamo umutagatifu ese zaba ari inzozi ze zigiye kubimpamo ibyo ngibyo ashobora kuba ikifuzo cye cyaragize uko gihura na ikifuzo cyari umutagatifu kikagiraho gitangirira ariko ibyo ngibyo ari abayobozi bakiziye babishinzwe bazadufasha kubikurikirana kugira ngo turebe ku rwo rugendo uzagera ku ndunduro ariko numva bya bihuje n'icyo kifuzo cy'uko no mu bakristo basanzwe no mu bakristo bagize umuryango usanzwe w'abakristo ashobora kuvukamo ingabire y'ubutagatifu kandi kemerwa na kiriziya kandi ikaba yabera abandi urumburi rw'uko badahejwe kuri yo neza y'Imana reka padre umase nyuma noneho y'imyaka 30 umupapa umwe rukumbi wageze mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu mwaka w'1900 na 90 imyaka 30 irashize ubu ngubu turi mu mwaka 2020 nuwuhe musaruro ubona wavuye mu ruzinduko yakoreye mu Rwanda umusaruro mubona uretse kuba yaratanze ubusasaridota kihagera ababaye abasasaridoti barazamutse baba n'abepiskopi asura ingeri zitandukanye ariko ubu ngubu umuntu wavutse icyo gihe utaramubonye mu Rwanda yakukambwiye uti dore umusaruro ngibi ibyavuye mu ruzinduko mutagatifu Papa Yohani Pawulo II yagiriye mu Rwanda erega imbuto z'ibikorwa byaho mutagatifu ntabwo tuzipimisha amaso yacu nk'abantu kuko ni igikorwa gikorerwa mu mutima wa buri wese ariko hari byo tubona abi tubona ukavuga uti ubukristo bwageze aho gucika intege ariko ntibwazimye hanyuma buracyari imbaraga zishobora gufasha umuntu kumva yuko yemeye kwakira ivanjiri hari uburyo nayo yafasha abandi kubaho kandi bakabaho neza n'ibindi byinshi buriya Imana ikora ariko rimwe na rimwe tutabona twegwe cyangwa ngo tubashe kubishyira mu gaciro ariko rero ntawahamya yuko urugendo nk'urwo ngubu urwo rwa gitumwa rugerageje gutyo ngo rurangire gutyo gusa ahubwo wenda nuko rwakurikiranye n'amahano yagwiriye u Rwanda yaje kugeza muri genocide yakorewe abatutsi 1994 bigasa nk'aho byibagije ibyiza ari yakoze cyangwa se ibyo yari yadukoreye ariko burya mu mateka nkuko nabivuga tugomba kumenya gusoma ibimenyetso by'Imana mu byishimo no mu magorwa kandi icyo bisaba kugira ngo umuntu abe afite umutima muzima birumvikana rero ntabwo ubungubu twavuga ngo tushyize igipimo buri ubundi rest muri iki gihe ubundi hari n'igihe umutagatifu bamubona nyuma y'imyaka 300-500 abayeho kubera ko ibyo bikorwa bye bibona gute kuba bamushyira mu rwego rw'abatagatifu kubera ko ibikorwa bye bidasibangana ariko wenda cyane cyane yari ibikorwa bikiri bishya ari igihe bitora kugira ngo umuntu abe agaciro kabyo birumvikana ko n'ubundi biba bigoye gushyira igipimo ku bikorwa ibyo twita ko ari byaroho umutagatifu ariko turebye no mu buzima busanzwe mu iterambere ngira ngo dufite ikigo kiriya kimbare kikirira ababimfubyi hari abakinyuzemo batanga ubuhamya bwinshi cyane dufite bazilika ya Kabgayi yarango yatagira ntabwo iba yitwa bazilika eh ariko buriya by'umwihariko kiriya kigo ni imfashanyo ya papa kugira ngo ifashe abana b'abanyarwanda bahuye n'ibibazo bijyanye n'ubupfubyi n'ingorane urumva ko ni igikorwa cye bwite cyo bita igikorwa cya papa ariko kigamije gufasha abantu aba n'abangaba ingirizi n'izi ngizi hanyuma hari n'ibindi rega buriya niyo umuntu akiriho cyangwa akiri mu mateka ya hafi ntabwo byoroha buriya kugira ngo umenye uko umenye ibikorwa bye cyangwa umenye uko byakira hanyuma muragira muti hari urubyiruko rushya rutariho n'icyo gihe ubu ngubu dufite amahirwe yo kugihugu cyacu gifite urubyiruko rwinshi ariko ni byiza yuko basubira inyuma bakajya bumva bwa butumwa yahawe urubyiruko ahabwira ati nyamuneka muri igihugu cy'ibibazi cy'imisozi igihumbi ariko mushobora no kuba igihugu cy'ibibazi igihumbi muhaye igihugu cy'ibisubizo igihumbi kandi ko ibyo bisubizo mwabyishakamo muri mwebwe ubwanyu nk'urubyiruko aho kugira ngo mubeho nk'abihebye cyangwa se abadafite amizero urumva ko rero ni ubutumwa budasaza ahubwo wenda rimwe na rimwe ntitugira ayo mahirwe kugira ngo twongere tubusubiremo twongere tubuzirikane kandi twumve agaciro kabo hamwe tuvuze nk'ishapure
yongeremo mwibukiro y'urumuri aha niho no pade no nashakaga kugaruka ishapure aramibukira yagiye yongeraho ese byo icyo giteke mutubwire imvano yuko yagize uruhare mu kongeramo ayo mibukiro y'urumuri inyuma nesho bundi ahangaha ndatekereza ari muri bibiri na muri 2 cyangwa 2022 ejo bundi muri 2022 icyo gitekerezo cyo cyaje gute imvano yabyaje gute kwari ubundi ishapure yavugwaga imvano yacyo nuko yagira ngo yongere asubize agaciro ishapure abantu bageraga bati ni isengesho ry'abakecuru ni isengesho ry'abantu baciriritse ariko ashaka kwerekana ko isengesho rya murikira buri wese kandi ryafasha buri wese ariko wari kuryumvishe uryinjije mu rumuri rw'ivanjiri bityo rero akagira ati tugiye kwinjira mu kindi kinyagihumbi dukeneye urwo rumuri kandi urumuri ni Yesu Kristo kandi Bikira Maria atugeza kuri Yesu Kristo kugira ngo twakire urwo rumuri kandi tuzi ko byateguye nyine uburyo yatwinjije mu mwaka w'ihumbi bibiri muri yubiri ikomeye y'umwaka w'ihumbi bibiri yafasha abakristo kongera gusubiza amaso inyuma ngo barebe imyaka y'ubukristo aho igeze ariko kandi banatinyuke kureba imbere bafite amizero niyo nyandiko yise Novo Millennio uyu mwa iki kinye gihumbi giye kuza tukiye mu dute ariko bavuga ati duki na rutumu wigira ubwoba wigira ubwoba njya mu mazi magari ibyo rero bikaba ari ibintu ubundi ukurikije umurage wa mutagatifu Yohani Paul wa kabiri yewe ntabwo byoroshye kugira ngo umuntu awe yavariwe ari inyandiko yadusigiye ari ingendo za gitumwa yakoze ku isi yose ari abantu batandukanye yagiye afasha n'umurage wenda wasaba ubushakashatsi bucukumbuye ariko mu by'ukuri buri wese ntago yabura aho yabona ko nawe hari aho umugeraho reka twibutse abadukurikiye ko turi mu kiganiro cy'amateka ya Kiliziya uyu munsi tukaba turi inyandungu aho nyir'ubutungane mutagatifu Papa Yohani Paul wa kabiri yaturi igitambo cy'Ukaristiya ariko by'umwihariko umunsi ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu hano habereye umuhango ukomeye naho turaza kugarukaho ariko reka tubanze tugaruke ku butumwa bw'umwihariko yagenewe umuryango igihe yaturaga igitambo cy'Ukaristiya hano turagira ngo tubigaruke noneho duhuze ubutumwa yatanze ndetse na rozari tunabihuze n'igihe turimo umuryango wabwirwaga icyo gihe niwo muryango ubwirwa ubu ngubu cyangwa se mubona hari ibindi bintu umuryango ukwiriye kuvoma mu butumwa yatanze kugira ngo urusheho gutera imbere bitendanye n'igihe turimo erega umuryango nawo ubu muryango mu mateka umuryango mu mateka ariko byanga bikunze hari biwugira ubundi iyo tuvuze umuryango usanzwe nugizwe n'umugabo n'umugore n'abana ariko tuzi ko ubu ngo rero n'imiryango y'abana bibana imiryango yababuze abafasha babo ariko na mateka tugomba kubamo ariko uko umuryango umeze kose ni umuryango wakunzwe n'Imana ibyo yibutsaga yuko kuba Imana ubwayo yaremeye kuvukira mu muryango ari ikimenyetso gikomeye cy'agaciro kawo kandi agira ati nkeka yuko mu burere bw'abana no mu bikorwa byo mu bateganyiriza ariho hazava ejo hazaza h'iki gihugu cyanyu umuryango rero wahinduka kubera yuko amateka ahinduka ariko inshingano zawo ntizihinduka n'umuhamagaro wawo ubusanzwe ntabwo uhinduka icyo gihe ngira ngo hari n'ibyo yagarutseho cyane cyane byari birimo kwigishwa bavuga bati nyamuneka ni mubyara w'umushoboye kurera hari abari bakifite amyumvire ngo mugende mwororoka isi muyuzuke sibyo ariko uko ufite impano yo kubyara nako ufite n'inshingano yo kurera ukaba ari ugomba kubihuza kandi ukabihuza mu kwemera kandi kurera si ukurera gusa ushakira umwana ishuri ni no kumurera Gikristo kuko nawe iyo ngabire wahawe utayihererana ahubwo nawe uyitanga kandi ukayiha abandi ni yigisho rero yari ikomeye kandi abazayishaka bakongera bakayisoma ikatwibutsa uko icyo gihe ibibazo umuryango byari bifite biba biteye ariko bitabuza ko n'iki gihe umuryango gikeneye impanuro nk'izo ngizo reka tubibutse ko atari ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 mwaka wa 1990 si igitambo
cyamisa yaturiye hano turi aha ngaha turi neza harimo n'indamukanyo ya marayika yahatangaje mu magambo make yandagira ngo mutugarukire ubundi mutugarukire ku mateka gato y'indamukanyo ya marayika noneho muze kugaruka ku butumwa yatanze kuri icyo gihe kugira ngo abantu babashe kubyumva nyuma y'imyaka 30 ubundi indamukanyo ya marayika yahozeho cyane cyane abakristo bakamenya ko mu gitondo saa sita na nimugoroba wiyambaza marayika wibuka ubutumwa yahaye Bikira Mariya ariko kuva mu kinyejana cya 12 tuzi ko hari umuco w'uko abapapa mu episkopo wa Roma agira indamutso ya marayika aha avugira abakristo avugana n'abakristo ku cicaro cye kuri Place Saint-Pierre yego ibyo byashobotse mbere na mbere ari uko hatangiye kuboneka itangazamakuru ryatuma n'abari kure babasha kumva ubutumwa bwe ariko twasanze ari akamenyero keza yuko papa niyo yagiye ahandi gusura ikindi gihugu ntago ayivanaho ahubwo ayivugiraho ngaho twibutse abadukurikiye ko indamukanyo ya marayika buri gihe bayikurikirana kuri Patris TV ikayikurikirana kuri ayo masaha Padiri Tarcisse Gatare turi kumwe muri kino kiganiro ariko tugezaho mwakomeze ye urumva ko ni n'amahirwe yuko iryo nisengesho ryavugiye hano ariko rivugirwa isi yose no kumva n'urwo ruhererekane n'ubwo bumwe dufitanye n'isi yose bwenda ntirabuze n'abagira batari ko hantu ubundi arimo ayivugira ni heshi mu byo yavuzemo rero yibukije ko ari isengesho avuga buri cyumweru i Roma yifatanyije n'imbaga y'abakristo baje kugira ngo arifatanye nawe agira ati umuhamagaro ukomoka ku Mana ufungura umutima wa muntu kandi ugatuma ibitekerezo bya muntu bishobora guhinduka ati Yesu Kristo yemeye kwakira ubutumwa bw'umubyeyi Bikira Mariya na Yosefu Nazareti bityo bimutegurira nawe ubutumwa bwe azasohoza niyo mpamvu nifuza ko namwe mwese abanyumva ku isi yose musaba umubyeyi Bikira Mariya umubyeyi w'Imana kugira ngo akomeze asabire ingo kandi ashyigikire ingo urumva ko yabihuzaga n'igitambo cy'Ukaristiya yari amaze gutura icyo gihe ni nabwo yababwiraga ko hari sinode yenda gukorwa kandi asaba kugira ngo ari abasaserdoti ari abahaye Imana n'abandi bagumye bafasha abakristo mu kugira ngo bajye bamenya ubutumwa bwa Kiliziya kandi babusangire n'abandi urumva rero ko ni amahirwe yo kuba yaravugiwe aha ari kubwirwa isi yose ayivuganye n'imbaga y'abakristo ba hano ngo burira natwe hari igihe twisabira twebwe tukora ibibazo byacu ariko icyo gihe twasabiraga isi yose biri kubera hano hantu turi aha reka dukomeze hari abantu bakunze guhuza mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri bakamuha akabyiniriro k'inshuti y'urubyiruko mu bushakashatsi twakoze twaje gusanga hari n'ubutumwa yigeze ndagira ngo mwivugire mu magambo yanyu mu butumwa yatanze abutangira hano ariko agira icyo asaba urubyiruko by'umwihariko ngira ngo mukomeze kuri ubwo butumwa ariko munaduhuriza n'urubyiruko none muri no minsi munagira icyo mubabwira mu kwiyambaza rozari kuko nk'uko wabivuze abantu benshi bagira igitekerezo cyo kuvuga ngo ishapure niyo niy'abakecuru n'abasaza niyo niy'abamama bakuze ugasanga urubyiruko rusa nkaho kubyerekeranye no kwiyambaza rosari bagenda basigara inyuma cyangwa se baseta ibirenge ugeranyirije n'abandi kumwita inshuti y'urubyiruko cyane cyane ni ukubera y'amahoro y'urubyiruko muzi ko yagiye afata igihe cyo kugira ngo ahore n'urubyiruko rw'isi yose arugenere ubutumwa ariko naruhuze kuko burya no guhura nabyo ubwabyo ni ubutumwa ariko naho agiye aho yagendaga mu ngendo zo za gitumwa yagerwa umwanya w'umwihariko ajya n'urubyiruko mu rubyiruko rwo mu Rwanda ari icyo gihe nk'uko twize kubikomozaho ati mu Rwanda rw'ejo yanabivuze mu Kinyarwanda mwebwe ni mu Rwanda rw'ejo atari ko nkurikije ibibazo mwangejejeho kuko yabahaye umwanya wo kugira ngo baganire nawe umubwire ibibazo bafite ndabona mukwiriye kutareba gusa ingorane mufite z'ubukene zo kubura ubutaka z'ubushomeri cyangwa se z'umwiryane cyangwa se zo kwiberaho gusa mu buryo umuntu yirekura ariko mufite n'ibisubizo ibyo bisubizo rero nibyo
yababwiraga ati mwibuke ko nyagasani Yesu Kristo niwe nzira ukuri n'ubugingo niwe mukuriye gushakiraho ushingiraho amizero yanyu gushingiraho ubuzima bwanyu kandi tuzi yuko atajya tenguha abamugariye Reka dukomeze kino kiganiro ubwo uno butumwa yatangiye hano ariko reka tubihuze n'ubundi butumwa atangiye hano kuko tuzi ko atasuye hano Nyandungu gusa ese mwatunyuriramo ahandi hano nkaho ngaho imbare ubutumwa yahatangiye kugira ngo abantu badukurikiye bataza kugira ngo yororutse ku kibuga cy'indege ahitira hano Nyandungu nuko ahita yongera aragenda noneho tugaruke none ku gice cy'amateka yaranze urugendo rwe hano mu Rwanda nibihe bikorwa byaranze urugendo rwe urugendo rwe ngira ngo urebye neza wasanga rwa rugendo ruso nk'uremereye kuko mu gihe gitoya yakoze ibintu byinshi uko yifuje guhura na benshi bashoboka ariko cyane cyane urugendo rwa gitumwa rwarugamije kugira ngo akomeze abavandimwe ari ijambo yavugiye Kanombe akihagera kuko nuko tuzi yarabimenyereye aho yageraga buri yabanza agasoma ubutaka bwaho hantu yego ubwo yaranatagatifuje nibyo bya ni wari umuco cyangwa yabikoze mu Rwanda kuko abantu babona ya foto yuruka mu kibuga cy'indege agasoma ubutaka batese yasomye ubutaka bwose byinshi cyangwa nuko mu Rwanda yakunze gusa n'umuco mwiza usanzwe kugira ngo yerekane igihango afitanye nabagiye gusura akaba ubaje ikibazo nange najyaga kubaza ubu ni umuco we bwite yari yihariye cyangwa biri mu nshingano za banyiricyubahiro abanyirubusungane basura ibihugu bagasoma ubutaka bwabo erega buriya ntabwo ari kera abapapa basuraga ibihugu byo mu mahanga ngira ngo urugendo rwa mbere rw'umupapa uvuye Roma rwa Paul VI agiye Yerusalemu ubundi kenshi uretse wenda ibihugu bisanzwe ariko nabwo ashobora gusura mu buryo busanzwe ariko urugendo nk'urwo rukomeye rwabagara urugendo rwateguwe ariko cyane cyane ruri mu mateka mashya cyane cyane dukomora muri ya konsili ya Vatikani ya kabiri mbese byoroheje ingendo abapapa bakorera mu bindi bihugu ni ibintu byo mu myaka guhera muri miro papa Paul VI no muri 70 mimo yo wasimbuye papa Yohana wa 23 mbese nukuga ngo nugwera mu mwaka za 60 kugaruka mbere ntago byabagaho mbere cyo tuzi ni nk'ubutumwa bwa Pio wa 12 ibita radio message ubwo butumwa bwashoboraga kugera ahantu kure y'abakristo b'i Roma naho undi papa nyine yashoboraga gusura Roma agasura abataliyani agasura abandi begereye ari kuvunga urugendo rukora ibirometero 1,000 ntabwo ari ingendo zari zimenyerewe niyo mpamvu tubona ko by'umwihariko ari kimwe mu cyaranze mutagatifu Yohani Paul wa kabiri urumva rero hari disikuru yavugiye i Kanombe hari disikuru yabwiye abakristu b'i Kigali muri katedrale hari disikuru yabwiye inzego z'ubuyobozi hari disikuru yabwiye les membres diplomatiques ni ukuvuga abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda muri icyo gihe yego hari ubutumwa twavuze yagejeje kuri abaturage ahanyuze hanyuma hari diskuru yavugiye imbare abaturage bo mu murenge wa bwe bahara Kamonyi hanyuma hari inyigisho watanga ubusaseridoti imbare urumva yo byanga bikunze yagomba gusobanuriza kamera y'ubusaseridoti n'uburyo yifuza uko abasaseridoti bamera cyangwa basohoza ubutumwa bwabo mu gihe twari turimo hari ubutumwa discours yabwiye les intellectuels et fonctionnaires impuguke n'abakozi bari icyo gihe bari bifuje kugira ngo baganire nawe ariko cyane cyane banasaba uko bagira uruhare mu butumwa bwa Kiliziya bakumva ko nabo ari amaboko ya Kiliziya badahejwe hanyuma hari n'ibiganiro bagiranye bihagije birimo kumubaza no kumusobanuza hari ubwo ngo twavuze bw'urubyiruko kuri stade amahoro hari nubu no guhura n'abandi banyamadini kuko tuzi yuko nkuko twabivuze kubana n'abandi bituma abantu buzuzanya kandi bakumva ko basenyera umugozi umwe hari rero n'inyigisho ya hano Nyandungu yashojwe na Angelus nkuko twabibonye yabwirwaga abantu bose hakaba rero
ibyo yabwiye abepiskopi bagize inama abepiskopi gaturuka mu Rwanda bariho icyo gihe akaba n'ubutumwa bwo gusezera ku kibuga cy'indege kano n'umva ko ni iminsi ibiri itatu ariko irimo ibikorwa byinshi kandi ngira ngo hari ibivugwa hari abantu bari icyo gihe hari nibindi bavuga ko bitanditswe wenda icyo kuba yarahaye umugisha umujyi wa Kigali byo wenda byaravuzwe bigarukwa cyane ariko ari n'utundi dushango yagiye akora ko ngo bari bamuteganyirije indege yagomba kumugeza imbare iyo ndege bivugwa ko yayanze ahubwo agahitamo kugenda ku muhanda akoresha inzira y'umuhanda kugira ngo arusheho kugenda asabana n'abaturage bari w'icyo gihe icyo ni cya kabiri ikindi cya gatatu nanone bavuga ko hari hoteli yari yateguriwe nziza yagomba kuraramo ariko we aravuga toya ati ngomba kurara handi yahitiyemo hagomba kongera kwa yewe wenda ni amakuru umuntu yacukumbura nuko ashize imyaka 30 ariko ubundi turabimenyereye yuko hagiye yifuza guhura n'abantu kandi ahenshi yasangaga abantu bamutegereje mu nzira akabasuhuza kandi akabaha umugisha birumvikana rero ni umuco usanzwe muri kiliziya hanyuma kuvuga ibya hoteli ubusanzwe afite urugo rwe n'usiyete repozi ariko ni urugo rwa papa ku buryo rero aho agiye ihari ubundi niho abagomba kubarizwa yabihisemo yabihitamo ariko ibyo nirumva atari byo twatsimbararaho cyane ngira ngo icyo tubonamo ni uko yifuje guhura n'ingeri zose ingeri zose z'abantu bashoboka kandi buri rwego afite ubutumwa rugeneye ndetse bikanadutangaza kubona yarabonye n'umwanya wo kuganira bihagije nk'urubyiruko icyo gihe rwarabazaga bari bashatse urubyiruko rukusanya ibibazo by'abandi rubyiruko ruramubaza baraganira n'izi impuguke zagize umwanya uhagije wo kuganira nawe ariko nuvuga ngo ntabwo ari ibintu bakubwira ngo uraza kubaza iki kibazo bagusubize ngo ahubwo nuvuga ngo gushyikirana nawe akumva yuko buri wese amufiteho ubuzare n'uburenganzira nicyo biba bigamije nyine uruzinduko rwo bitumye ngira uvuze kiba kigamijwe mu ruzinduko rwa nyir'ubutungane papa bituma ngira ikibazo bivugwa ko mutagatifu papa Paulo wa kabiri ari umwe mu bapapa ngira ngo ni wa kabiri cyangwa wa mbere bakoze ingendo nyinshi ko bivugwa ko yasuye ibihugu bigera mu 129 n'u Rwanda rurimo ariko muri ibyo hari byo yagiye asura kenshi nka Kenya yisuye gatanu niba ntibeshye ese muri gahunda abafite papa abafite ubwo ndarebera nk'iwacu ku maparuwase nkawe gataro kavuga tuwende uyu munsi ndasura santrale ya Kanombe cyangwa yabuze Nganjwiri mugashyira muri gahunda zanyuze ukwezi mukavuga ati nzasura santrale runaka nzasura paruwase runaka ese nabo baba bafite gahunda ingengabihe yo kuvuga ngo dore ibigo ngomba gusura dore impamvu ngomba kubisura ingendo za gitumwa zijyana n'ibibazo bya gitumwa bihari hari aho ashobora kujya kubera ko agiye kubashyigikira mu kibazo iki ngiki bahuye nacyo ariko hari naho bashobora kuba bafite evenement bafite anniversaire ya kiziya yaho ikomeye hanyuma hari impamvu nyinshi ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukwicara gusa ugakosha kuri karandiriye ahubwo ni ingendo zitegurwa ariko zitegurwa zigamije kureba mu gihe gito yafite ni gute yagerageza guhura n'abantu benshi batandukanye muzi ko bavuga ngo papa Francisco we akunze gusura ibihugu bitarimo ubukristo buhambaye kugira ngo nabo yumve abumvije ko nabo muri kiliziya badahejwe ariko ubundi ni gahunda iba iteganywa akurikije nawe abamufasha ariko biranasabwa biranasabwa ubundi aratumirwa reka tongereho ko nka mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri asura ibihugu byo muri Amerika y'Amajyepfo mubivuze neza asura nagaruka ku bibazo bihari bwo yasuraga uriya mugabane w'Amajyepfo wari ufite ibibazo byinshi ibibazo by'inyeshyamba zihari ibibazo by'abategetsi b'igitugu bari bahari muri biriya bihugu byababangamiraga abaturage baho ibibazo by'ubukungu nibyo koko mubivuze neza asura igihugu akavuga ibibazo bihari turamubona asura Polonye igihugu cye cy'amavuko kandi ubwo Polonye yari bangamiwe cyane n'ubukoministe butakiraga neza ubukristo birumvikana ko agira umwihariko ku gusura ibihugu anareba ibibazo bihari agashishikariza abaturage babyo abakristo babyo guhagarara amagabo nk'uko babivuga no gukomera kugira ngo ibyo bibazo bitabahungabanya mu kwizera kwabo none nagira ngo base imyaka 30 irashize
asuye u Rwanda ntago tuziriye ndani barundi mu papa uzasura u Rwanda uko uro mutagatifu azabitegura ariko mu myaka yinde 30 abakristo urubyiruko cyane cyane mwavuzeho bigaragara ko yarugarutseho cyane urubyiruko imbaga y'abanyarwanda umuryango nyarwanda ukomeze kuvuma iki mu butumwa yabasigiye mu myaka 30 abanyarwanda abakristo bakurikiye Pacis TV TVC kizaga turika mu Rwanda bakomeze baronkera iki mu butumwa mutagatifu Papa Yohani Paul wa kabiri yavugiye hano mu Rwanda erega ntabwo yaje ngo narangize yigendere bibe birangiye tuzi ko yakomeje gusabira u Rwanda tuzi ko yagiye rwoherereza intumwa muzi nka Kardinali Echegaray waje kugira kabiri mu bihe bikomeye by'amateka y'ubuzima bwacu buriya hari n'ubutumwa abarajya agenera abayobozi b'igihugu abayobozi ba kiriziya nuvuga ngo n'ubutumwa bukomeza ariko wenda butamusaba kugira ngo yongere kugaruka hafanga kandi tuzi yuko muri JMJ zose zabaye urubyiruko rw'u Rwanda rwagiye rutumirwamo ndetse aho bishoboka bakanafashwa kugira ngo babashe kubona uko bajyayo nuvuga ngo nabo kandi uko baje baraza bakabibwira abandi muzi umusaraba w'urubyiruko ni umurage yahaye urubyiruko uzenguruka hirya no hino muri za kiriziya ariko no mu Rwanda bakagira bati tuzahurira ahangaha duhuza urubyiruko rwa kiriziya yose yo mu Rwanda tuzirikana ubwo butumwa abavuyemo muri JMJ babubwira abandi ariko kandi n'abahasigaye bagira uburyo bahura baganire ku bibazo bireba urubyiruko kandi bireba na kiriziya yabo nubwo ngo ntabwo ari ibintu bihagararana nuko arangije urugendo ahubwo buriya nyine nabwo bagira bati buriyo dusubiraga bagasabira abazi kandi ubu ngubu natwe nibyo amahirwe tugira tufite umuvugizi mu ijuru yego mutagatifu n'umuvugizi wa bose ariko by'umwihariko turavuga tuti natwe ibibazo byacu arabizi ubutaka bwacu yabukandagiyeho igihugu cyacu kimuri ku mutima afite uburyo adusabira kandi adutakambira urumva rero ntago ari ibintu birangirana n'urugendo Padri ubivuze neza cyane ko dufite umutagatifu dufite dufite umuvugizi wageze ku butaka bwacu muri iki gihugu cyacu naha twicaye namwe mudukurikiye murahije kuko muradukurikiye n'umugisha kuba yarahageze ariko irebyo mateka yahageze nanone nyuma y'imyaka yari itanu ingahe umubyeyi bikiramara nawe ageze ku butaka bw'u Rwanda ese abanyarwanda twicare turambirize kuko dufite abavugizi n'abarengezi mu ijuru dukora iki ariko tuzi ko ubutumwa bw'abikiramara mbere na mbere no guhinduka nibyo tubwira ati muticira ngo ndaho ngaho ndabakorera ndabavunikira mwe mwicaye ahubwo ndabafasha kugira ngo mwakire ubutumwa bw'umwana wanjye Yesu Kristo wasaba guhinduka wasaba kwisubiraho wasaba kubaho mutari indyarya sibyo ngunguwe umukristo inyuma ariko mu byukuri imbere umutima wawe nta na ubukristo burimo hanyuma kuba twaragize amahirwe muzi ko muri Afrika yose niho honyine bemeye amabonekerwa y'umubyeyi Bikira Mariya ubwo nabyo ni ikimenyetso cy'uko ubwo butumwa butatureba twenyine gusa bwo butumwa bureba isi yose ibyo nabyo rero biri mu bigize nangiye kuvuga patrimoine y'ubuzima bwacu bwa gikristo ariko niryo banga dufitanye n'umubyeyi Bikira Mariya ngira ngo ubushize twize kubivuga tubitangarira kusiga ubona n'umwana mutoya afite ishapure wenda cyangwa afite kamwe gatoya ariko agafite kubera iki kuko ni ikintu cyamwinjiyemo ni ikintu yumva yuko gifite umwanya mu buzima ibi byose rero burya bifitanye isano bifite uko bigenda bihererekanye reka twibutse abadukurikiye ko turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ikiganiro twakoreye mu kibaya cya Nyandungu akaba ari hamwe mu mutagatifu Papa Yohani Paul wa kabiri yaturiye igitambo cya misa ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 1990 imyaka 30 ikabishize tukaba tunibuka ko ari umwe mu bapapa biyambaje cyane rosari ntagatifu tukaba turi no mu kwezi kwa rosari muri kiriziya gatolika ariko kandi akaba ari muri uku kwezi kuri no tariki ya 16 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 1978 aribwo yatowe nk'umusimbura wa Petero mutagatifu ku ntebe ya kiriziya kandi ni muri uku kwezi nanone yimitswe ku itariki 22 ni muri uku kwezi kandi ku itariki 22 noneho kiriziya yashyizeho
umutsi we nka mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri. Padiri rero reka tugana ku musozo tugaruke kuri rozari muri uku kwezi kwa rozari tunoneho twavuze duhuza rozari ntagatifu na papa Yohani Paulo wa kabiri ariko noneho reka tugere tugaruke kuri rozari mu kwiyambaza muri no munsi tugaruka cyane ku kuvuga rozari mu buryo muri no minsi mu muryango nyarwanda mu ubutumwa bwatanga muryango nyaturi mu kwezi kwa rozari ubwo murabihuza na mibukiro mu papa mutagatifu papa Yohani Paulo wa kabiri yashyizeho yongeyeho ariko umuntu abihuze na kuno kwezi mugira ubutumwa muha abakristo turi kugana ku musozo icyo tuzirikana nyine nuko nk'abakristo tuzi yuko isengesho rya rozari by'umwihariko ni isengesho ry'umuryango isengesho ry'umuryango abantu bashobora gufatanya bagafatanya kuzirikana iyo mibukiro ariko by'umwihariko bagafatanya no kumva yuko bisunze umubyeyi ikiramariye kuri umwanya rero biterwa na buri muryango uko kugira gahunda yawo yo kugenera imana ariko tuzi yuko ari n'igihe ubundi y'abakristo bashobora guterana banagira igihe cyo kugira ngo bahure baryiyambaze yego nisengesho kandi umuntu yemerewe kuvuga wenyine kugira ngo utavuga uti guhura ntibikunze none banza nta mwanya mfite wo kugira ngo mbe nakwiyambaza umubyeyi bikiramariye umubyeyi bikiramariye rero tuzi ko aduhakirwa yahakiwe abatagatifu benshi yafashije abantu benshi nk'uko papa abitwibutsa ariko kandi n'ubu ngubu turacyamukeneye kuko uburyo utazi agaciro k'umubyeyi ntabwo amenya nta n'uwakayoberwa n'utararezwe nawe ariko twese tujyaho duhura n'ababyeyi tuzi agaciro k'ababyeyi no mu buzima bwacu bwa buri munsi ndibuka ko nta mbere hano hari umuco wo kuzoka kuvugira rozari kubera iriya shusho abadukurikiye bari kureba ya mutagatifu Paulo wa kabiri yego kuko kwari kugira ngo aha hantu abakristo batahibagirwa ahubwo umve yuko bashobora kuhahurira bashobora kwitagatifuriza bashobora kuhazirikanira ubwo butumwa bwa papa ariko kandi bashobora no kugira ngo bumve uko nabo hawubaka nk'abakristo turumvikana tugira amahirwe cy'icyorezo tukagitsinda n'abandi bantu baturuka n'ahandi bakwishimira kuhazenga rega burahari n'abatahazi akahanyura ariko akajya kugata ariko hari ahantu mbona ni iki gihari ni hari ikimenyetso cyari hari alitari nyirubutungane papa Yohani Paulo ubu ngumutagatifu papa Yohani Paulo yaturiye igitambo aturiye imbaga yarari hano birumvikana rero ko kumuzirikana tuzirikana n'ukwezi kwa rozari tuzirikana uko rozari yamufashije wubwe mu buzima bwe nk'umuntu waboro nk'umusaserdoti nk'umwepiskopi ariko kandi nk'umushumba mukuru wa kiliziya nkeka ko bitwinjiza muri uwo murongo Imana yaduhaye kugira ngo twiyambaze umubyeyi w'umwana w'Imana kandi adufashe kugira ngo natwe twunge umwe nawe none nkuko mubivuze ngira ngo abadukurikiye barushijeho kwitegereza neza amashusho meza aturi inyuma muravuze muti hari alitari yasomeweho misa na mutagatifu papa Paulo wa kabiri eze kuba aha twicaye yarahakandagiye ubaka bari mu rwego rw'abatagatifu bihagira ubutaka butagatifu kuko hari umukristo dukurikije ushobora kuba ari na hariya igashura bwenge akavuga ati ku cyumweru ngomba kujya gusengera ubutaka butagatifu akaba yaza ese kuba yarayeze akaba ari umutagatifu byahagize ubutaka butagatifu ese wakenera kuhasengera uwo ari wese yaza akasengera ntawuhejwe oya nyine bikorwa nk'ibyo ngibyo buri gihe binyura mu nzego za paruwasi kandi nyine murabizi ko iki gihe bitari byemerwa ko abantu bagira mu makoraniro abahuza ahantu hatari hasanzwe hasengerwa muri iki gihe ariko birumvikana yuko iyo tuvuga rurike ubwo ngo ikintu umutagatifu yakoresheje kiba ari gitagatifu burya ni nkongoro yasomesheje misa aba ari ntagatifu sibyo ntabwo rero aho hantu tuvuga ngo ni twebwe tuhagendera yuko hagiye guhinduka ahantu h'urugendo rutagatifu ariko ni ahantu umuntu yakwitagatifuriza kandi azirikana ko icyo gikorwa cyakorewe ari igikorwa gishingiye ku Mana iyi shusho yahawe umugisha ku munsi nyir'ubutungane papa yashyizwe mu rwego rw'abatagatifu ni ukuvuga ngo kandi ikintu gihawe umugisha na kiliziya kiba ari icyafasha abana
bakizi urumva ko rero hatagira ugira ati nahabonye reka nje ku ariko igihe kizagera hanyuma paruwasi mu butumwa bwayo kwisanzwe bikora igihe wenda uburyo yakoruganiza ayo matsinda yajya ahasengera ariko tukazirikana yuko nyine hari impamvu yawo aha ese buriya muri ndagira ngo kuko arabivuze neza nda muri iki gihe ntabwo bishoboka kuba nashobora gukora urwo rugendo rwose ko akaba yagera hangaha kuri ubutaka butagatifu ndagira ngo urangira abadukurikiye kuko igihugu cyose kiradukurikiye ahantu nihe ahantu uho harushobora kuba tazi rwamagana ni kumana ujya rwamagana ese ahantu nihe ahantu duteraniye ni mu kibaya cya Nyandungu ni muri paruwasi ya Regina Pacisi muri arikidiyosezi ya Kigali akaba ari ku muhanda neza neza Kigali rwamagana akaba ari mu birometero bikeya uturutse kuri paruwasi ya Regina Pacisi akaba ari ahantu hagaragara hari ishusho nk'uko Padiri Tarisisi Gatare n'umusaraba umusaraba munini ugaragara w'icyo gihe washinzwe icyo gihe hakaba hari n'iyo shusho yahawe umugisha ya mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri yahawe umugisha igihe andikwa mu gitabo cy'abatagatifu abantu nk'uko padira bisobanuye akaba ari ahantu abakristu baza gusura ariko bigendanye n'ibihe turimo bakabubahiriza amategeko ariho atuma nta bibazo bindi byavuka byo kwandura COVID-19 kuko turi mu bihe byayo ariko ubusanzwe abakristu bakaba mu buryo bwateguwe baza kuwasura baza kwitagatifuriza nk'uko padiri yarabivuze ibyo rero bikazagenda bigenwa nk'uko amategeko abigenga kuko umukristo mwiza nubahiriza amategeko padiri rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu ngira ngo ubutumwa mwatanze burumvikana ntekereza ko noneho ubutaha nibinadushobokera tuzagera aho ngaho imbare yaturi igitambo cya misa dusura icyo kigo tugirana ikiganiro n'abahari ariko noneho tunibuka ko ari inkunga mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri yasigiye u Rwanda kuko ntago yaje ngo aduhe umugisha gutya gusa yadusigiye n'igikorwa tuzahora tumwibukiraho kandi koko impfubyi zari icyo gihe ubu n'abagabo n'abasaza bo barakuze ariko impfubyi zo duhoraho abatishoboye bafashirizwa muri icyo kigo bahoraho abakeneye ubufasha n'ubu baracyahari nk'uko Yesu yabivuze ati abakene muzahorana nabo ariko ntago njyewe nzahorana namwe mumbona gutya amaso ku maso Padre reka tubashimire ubutumwa kwitanga mukaza tugakorana ikiganiro hano nje mbashimire cyane mukazi kenshi mwari mufite ariko n'ubu ngubu kwari gusangiza abadukurikiye amateka ya hano hantu cyane cyane ko muri mpuguke musobanukiwe n'amateka ya Kiliziya cyane n'amateka ya Kiliziya by'umwihariko hano mu Rwanda reka tubashimire yego murakoze wenda mu gusoza nabigutse amwe mu magambo agize ubutumwa yego bwa Papa Yohani Paulo wa kabiri atangira ubutumwa bwa gishumba nibwo yavuze ati mwigire ubwoho nimukingurire imitima yanyu Kristo mumukingurire ububasha bwe bukiza mukingure imipaka mwikingurire Kristo mumukingurire ubukungu bwanyu na politiki zanyu mumukingurire umuco mumukingurira amajyambere mushaka kugeraho mwimutinya ni we wenyine uzi ikiri mu muntu kandi akabazi umuntu icyo aricyo hanyuma agasoza avuga ati ndabaragize umubyeyi bikira amare nk'uko yamperekeje namwe azagumye abaherekeze muri ubu butumwa dutangira nyirango muri se iri ni ijambo rikomeye cyane mu matwi y'umurayiki n'undi wese udukurikiye ngirango icyo nkuyemo nuko Kristo agomba kuturanga mu byo turimo byose kandi nitugira ubwoba bwo kumuhamya nitugira ubwoba bwo kumwiyegurira nabo umunyamakuru dorokasi naba mfotora naba icyo naba nkora cyose dufungurire Kristo aturange muri uwo muco wacu Kristo aturange mu murimo wose nkora naba nkora imari naba nsudira naba ndi umwubatsi Kristo nakomeza aturange muri ibyo bikorwa tube intangarugero reka rero tubashimire nshimire nawe Felipe witanze mu kazi kawe umunsi ndatekereza noneho watsagahushya kuko ikiganiro twagikoze ku manywa ubundi wazaga nimugoroba uvuye ku kazi ngushimire cyane reka nshimire n'abari badukurikiye nshimire umukameramani wacu n'igena Dorcas wadufashije reka ikiganiro cyacu tugisoreza ahangaha dukomeza kuzirikana ubwo butumwa mutagatifu Papa Yohani Paulo wa kabiri
yatanze ku isi yose ubutumwa yatanze hano mu Rwanda ubutumwa yavugiye hano kuri buno butaka turiho ubutumwa yatanze mu ndamukanyo ya marayika yatangiye hano dukomeza kubuzirikana twubaka ubukristo muri twebwe ariko tunubaka ubutagatifu nicyo kingenzi nicyo gikomeye kurusha reka rero tubashimire ibigano bya Patches TV birakomeza tubashimire cyane mwari kumwe na Maurice Usengimana na Ferbie wamfashije nk'umunyamakuru mugenzi wanjye na Padiri Tarcisse Gatare reka tubashimire cyane gahunda za Patches TV zirakomeza